Uraho neza? Mukomere, mukomere. Komera cyane, sister. Utanci, uraho neza? Ah, mameri, mameri. Uraho neza? Mukomere cyane. Komera. Umeze mute? Turaho. Mbabonye rero bakeneye. Nari ndimo ngenda nshaka abana b'urubyiruko kugira ngo mbandike mu gisirikare. Ni ukuvuga ngo twarabye gusaga kwa kundi ko mugenda mujya kwiyandikisha hirya no hino, ngo mwateze, ngo mwagiye ku karere, dusanga bigoye, duhitamo ko twajya tubasanga mu ngo, kuko nabo kubona amatike biba bibagoye. Cyane ubwo ngiye kubona biriya atari na byiza. Oya, ahubwo vuga uti no kubyumva kuri radiyo nta maradiyo tuba dufite. None ubwo tugize amahirwe tukaba duhuye nawe, tubwire neza. Uraba udufashije, uraba udufashije. Aha, nuko bimeze. Ndimo gushaka abana b'urubyiruko bashoje umwaka wa gatatu segonderi. Yo, wa gatandatu nawe usoje segonderi? Mbese ko oya, njye nagarukiye mu kiburamwaka, ubwo ndabyemererwa? Wowe se turabivuga neza, ariko nta kibazo, hari icyo umuntu asabwa. Ese umuntu wagarukiye mu wa gatandatu se? Hari icyo. Mu wa Nta gatandatu kibazo. primary. Turashaka ukuntu tubidiriringa. Eh, ahubwo aho ngaho nagize kuva cyane ndakibura. Ngiye kubandika rero, umuntu arasabwa amafaranga 5000 buri muntu. Yonyine? Oya, nta kibazo. Yonyine. Haba umusirikare. Ubonye umusirikare. Nanjye ngafata imbunda nkajya mbaha nyina. Ukaba murashi, ahubwo twagiye wari kurangiza n'amafaranga. Oya, nta kibazo, amafaranga ndayafite. Ndayafite rwose, ngaya. Aha, yego, witwa nde? Niyo mugabo Bosco. Niyo mugabo Bosco. Akarere ni akahe? Ni Nyagatare, ni Nyagatare. Aha, yego. Nyagatare, okay. Twagiye, wowe amafaranga nawe. Aya mafaranga urabona ko twese dufite 5000, twe twiye kuyatura mu kibina, ariko nyine kuko icyo kibina kuzatugira umumaro, nta kundi nyine reka tujye gukorera igihugu rwose. Dore nanjye mfite 5000, nyandikaho Jean Pierre Bemba. Aha, Jean Pierre. Jean Pierre. Yego, muhisemo neza. Twagiye, zana amafaranga, umbwira izina. Afande Kamasa mwa. Nganzo, akarere, ubwo mwese uturere turagwa. No, ako ni akarere ka Zana nawe. Murabanza nk'amafaranga mbone kumbwira izina. Ese uyu munsi nta gacupa ndi bunywe? Yego, nzajya mu gisirikare ni Mbwira cyiza. ibintu ni inyungu kandi ndakwibuka. Oya, nta kibazo, oya. Ndashaka abantu. Nitumara kuvayo, urumva Umuntu yakwasi. Uzakagura. Umuntu azakamanuka wa muntu. Gutora na tanu waguzamo 600. Ariko uzi yuko nkeneye abantu 10. Oya, oya, utagenda. Oya, nasigaye da. Amazina? Nitwaje Amahoro Kamasa. Ubwo akarere ni kako? Ni kamwe, ni kakandi. Nashakaga abantu 10 bonyine, bivuze ngo wasiga abantu batandatu. Nimubona n'abandi bantu babishaka, ni amafaranga 5000, ariko abatinda ni 10 ndayabacada. Oya, buri munsi wese ndi buhure nawe Ni ukumukangura kujya mu gisirikare cy'u Rwanda. Igihugu ntabwo ari bibi. Biba amaguru y'abantu n'intama, tugomba Sawa kuba sawa, ubwo abasirikare. rero ubwo turi kumwe. Sawa sawa. Ubwo Sawa, mubwire. ubwo uraza kutubwira rwose, nta kibazo. Baje kunyitwara Sawa, ngo sawa. gupfumura ibipangu. Ariko sha, ariko aka ni akazi kabi ye data we. Bitanu, 20,000 byasha byanga abantu babuze akazi sha. 20,000 aka kanya ndabikoreye. Ndaje ngenje, ndaje nzamuka, sindibure n'abandi mpura nabo nkabarya. Ndiri mugenje, amafaranga se sinyacyuye sha, ndi mu kazi neza ahubwo. Sindibure n'abandi basore duhura. Ewe, aha, ngo ngeze hano hantu hiherereye rero, kanze baramaze kubarya amafaranga, ngo kanze mpindure gahunda. Hanyuma uyu mushinga wo gusaba nzawukora, njye mbatekaho imitwe banyihere. Nambara ingofero, nambara indi myenda y'akazi, njye mu kandi kazi. Njye mu kazi. Sha, kandebe ko nta wundeba hano. Ndabona hiherereye, ariko nta muntu wambona. Ubundi nambare. Akazi ngiye kugakomereza ahangaha. Baganye bika ahangaha. Ubu mpinduye paje, reka ngende.